Muraho neza mwese, amazina yanjye nitwa Mutuyemariya Uje Hashem. Kuri uyu munsi tugiye gusangira umwe mu myitozo iruhura ikoreshwa muri Mental Health Dignity Foundation, haba mu kuvura abafite uburwayi bwo mu mutwe ndetse by'umwihariko no gukumira kugira ngo umuntu noneho atarwara mu mutwe, ishobora kwifashishwa haba abita ku bandi barayikoresha kugira ngo biyiteho mu buzima bwabo bwo mu mutwe, ndetse n'abandi aho baherereye hatandukanye bashobora kuyifashisha kugira ngo baruhure ubwonko bwabo. Uwo mwitozo rero uruhura twahisemo kugira ngo dusangire kuri uyu munsi ukaba witwa ikimenyetso cy'imbaraga bita mu ndimi z'amahanga power symbol. Tugiye kuwukina mfatanyije. Nitwa Uwitonze Tereza, nkaba ndi clinical psychologist and psychotherapist ukorera muri Mental Health Dignity Foundation. Yego, tugiye rero kubibakinira cyangwa se tubereke uburyo uwo mwitozo ugiye kuba wawukorera umuntu, uko wabigenza kugira ngo birusheho kumufasha. Mu gutangira rero, iyo ugiye gukora uyu mwitozo w'ikimenyetso cy'imbaraga, urabanza ugasaba umuntu uburenganzira, kuko biba biri buze gusaba kumukoraho. Ese nshobora kubakoraho? Nta kibazo. Yego. Mu by'ukuri mu buzima bwanyu ni igiki kibashimisha, cyangwa se ni ikihe kimenyetso cy'imbaraga mubona mu buzima bwanyu? Murakoze kumpa umwanya. Njyewe ikimenyetso cy'imbaraga mu buzima bwanjye ni ururabyo rwa roza. Yego, urakoze cyane. Uravuze uti ikimenyetso cy'imbaraga mu buzima bwawe ni ururabyo rw'iroza. Yego. Icyo nongeye gukora, ndabasaba guhindukira mukareba hariya, hanyuma icyo kimenyetso muvuze, urwo rurabo rw'iroza rubatera cyangwa se rwo soko y'imbaraga mu buzima bwanyu, ngiye kurushushanya ku mugongo. Igihe rero ndibuze kuba ndi kubikora, muragerageza kwiyumva, mwumve uburyo ndi gushushanya iryo roza mu mugongo wanyu, mugubwe neza, tube kumwe. Yego, twasoje. Mushobora guhindukira tukongera tukabakoma. Yego, murakoze cyane. Ese igihe nari ndi gushushanya mu mugongo wanyu, igihe nari ndi gushushanya cya kimenyetso cy'imbaraga mu buzima bwanyu, mwiyumvaga mute? Numvaga ari ibintu byiza, nishimye, kuko uko wankoraga ku mugongo ushushanya ururabyo, numvaga muri jyewe numva ari ibinezaneza mu mubiri wose, numvaga nguwe neza. Murakoze cyane. Uko rero niko bakora uyu mwitozo w'ikimenyetso cy'imbaraga. Icyo ukora ni ukugishushanya, urabanza ukakimubaza, ariko bibimburirwa no kubanza ukamusaba uburenganzira kuko uri buze kumukoraho, hanyuma wamara kumusaba uburenganzira yakwemereye, ukamubaza ese ni ikihe kimenyetso cyangwa se ni ikihe kintu abona mu buzima kimutera imbaraga, abona kumva yishimye, ya soko y'ibyishimo cyangwa se za mbaraga mu buzima bwa nyuma. Yamara kubikubwira, ugerageza kubishushanya ku mugongo we, hanyuma akagerageza kuba kumwe nawe muri icyo gihe uri gushushanya, akagubwa neza, hanyuma nyuma ukaza kumubaza uko yiyumvaga igihe wari uri gushushanya cya kimenyetso cy'imbaraga ku mugongo we, hanyuma bikaba birarangiye, umwitozo ukaba urasojwe. Murakoze cyane rero, mwakoze kubana natwe. Mugerageze kugira ngo uyu mwitozo namwe muwushyire mu ngiro kugira ngo ubafashe dukomeze tubungabunge ubuzima bwacu bwo mu mutwe. Murakoze.